Umuntu wese afite Penina, ariko nta kindi kintu nakwifuriza nuko Imana yagukiza Penina. Penina aba ashaka kumenya icyo wariye, Penina aba ashaka kumenya icyo warariye, Penina aba ashaka kumenya uko waramutse, Penina aba ashaka kumenya uko wiriwe, Penina aba ashaka kumenya uko ugiye kuryama, Penina aba ashaka kumenya abana bawe uko bameze. Penina Imana imugukize. Buriya nta kindi aba abishakira, ni ukugukoba, ni ukugucunaguza, ni ukuguseka. Haba mu kazi uhura na Penina, haba mu rushako uhura na Penina, haba uvuye mu Rwanda ugiye mu mahanga cyangwa se ukiri mu Rwanda, Penina, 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 Penina. Imana imugukize. Ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 30 umurongo wa 6 kuri b yaho haranditswe ngo: ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Penina aba agira ngo uhore mu marira, aba ashaka yuko utabaho ubona impundu, umuryango w'impundu, umuryango w'ibyishimo. Aba yumva ku buzima bwawe ko wahora ukinze, ariko Imana ntago yababaza umuntu iteka. Humura, ubuzima bwe uri gucamo none mo burimo bukuremera ubuhamya bw'ibyo uzavuga. Ubuzima uri kunyuramo bw'agahinda n'umubabaro burimo bukuremamo umutima ukomeye, umutima w'imbaraga w'ibyo uzavuga hanyuma. Penina yahagurukiye Hana, dore yuko Imana ngo yari yaramuzibye inda ibyara, ariko Penina agahoza ku nkeke Hana. Ariko Hana nawe ntago yigeze acika intege ngo nuko ari ingumba, yakomeje gusenga, arasenga, arasenga kugeraho umutambyi Eli yageze n'aho avuga ko yasinze, yanyoye, yasinze vino. Nawe hari ibintu ucamo ubuzima bukagukuba, ubuzima ukabucamo bukakugora, ariko ntucike intege, komeza usenge. Imana usenga irumva, yitaye ku gusenga kw'abadafite shinge na rugero, idasuzuguye gusenga kwabo. Igitondo kimwe Imana izagukiza gukobwa na Penina. Igitondo kimwe buzacya uri kuvuza impundu, ubuzima buzahinduka igitondo kimwe. Hana yarakomeje arasenga, arasenga, arasenga. Muri uko gusenga kwe havuyemo igisubizo cyiza cyanejeje umutima we. Ahari kurira kwararira umuntu, uyu munsi urabona nta nzira, uyu munsi urabona nta cyerekezo, uyu munsi nta epfo nta ruguru, ariko wicika intege, wikiheba, komeza utumbire umusaraba, komeza utumbire Yesu, komeza umuhange amaso. Yobu nawe nuko byamugendekeye, nawe ari mu bababajwe, agira umugore nawe aramuta, aramukwena, aramukoba, agira ngo areke Imana. Gufatanya urugendo rwo mu mwuka rwo kubana n'Imana, umugore we aratenebuka. Ariko nubwo abo mubana batenebuka, cyangwa se abo musengana basubira inyuma, cyangwa se aho ukorera, cyangwa se aho utuye bakwikuraho, bashaka ngo ureke Imana yawe, we komeza usenge. Imana izagusetsa, Imana izagushumbusha, Imana izakugirira neza. Nigeze mbabwira ngo Hana ntiyaciwe intege n'ubugumba yari afite, ahubwo we yakomeje gutitiriza Uwiteka kugeza ubwo yaboneye igisubizo cy'ibyifuzo yari afite. Bwaje rero gucya, hari ijoro bwakeye, ngo igihe gisohoye Hana asama inda, bukeye abyara umwana w'umuhungu amwita Samweli. Yabyaye umwana w'umuhungu, uwari uri ingumba yarabyaye, uwakobwaga, uwasekwaga, uwakurikiranwaga, agasebywa, agatukwa, agasuzugurwa, Imana yamuhaye umwana w'umuhungu. Muri ya nda itarabyaraga havuyemo umwana w'umuhungu amwita Samweli. Kurira kwawe hazavamo ibitwenge, umubabaro wawe hazavamo ibyishimo, amarira yawe azahanagurwa. Uburushyi uri gucamo n'ubw'igihe gito, intambara n'iz'igihe gito. Hagarara kigabo, shikama, komera, Umwami ni mwiza, ateze amaboko, kandi ayo maboko ateze ni ayo kuramira wowe. Ibitutsi waba uri gucamo byose, umuruho waba uri gucamo wose, agasuzuguro waba uri kugirirwa kose, igitondo kizaba kimwe. Ahari kurira kwawe kwakurarira ukarara wabuze uko ubigenza, ariko buzacya. Hari igitondo, hari igitondo, kandi icyo gitondo kizaba ari icy'umugisha ku buzima bwawe. Kuri Yobu ibintu byose byamushizeho, inshuti zimuvaho, amatungo amushiraho, abana barashira, ndetse n'umugore amuvaho, ariko Yobu yakomeje kugumana n'Imana, yakomeje kugumana ubunyangamugayo, yakomeje kugumana n'Imana, yomatana nayo, maze Imana yo kabyara, maze Imana y'inyacyubahiro, maze Imana yo mwami wacu, umutegeka w'ijuru n'isi, umugenga w'ibihe, Imana idakorwa n'isoni, Imana idacika intege, Imana yera, Imana itunganye, Imana ikiranuka, irangije iramugoboka, irangije iramugororera, irangije imukubira inshuro ebyiri z'ibyo yabuze. Mu marira yawe, mu gahinda kawe, mu burushyi bwawe, mu kubura epfo cyangwa ruguru, Imana iyo ije irakugoboka, igukubira kabiri. Imana iyo ije ku buzima bwawe igukuriraho n'ibirarane. Icyo usabwa, menya ibi, yuko kurira kwawe Imana niza izakugirira neza, izaguhoza amarira, izagusubiza ibyo wanyazwe byose. Komera, shikama, Umwami ni mwiza kandi yoroheje mu mutima. Nta kintu na kimwe cyagize itangiriro kitagira iherezo. Buri kintu cyose kiriho gifite itangiriro kandi gifite n'iherezo ryacyo. Ayo marira afite itangiriro uko yatangiye, ariko afite n'uko azarangira. Ubwo buzima uri gucamo bufite uko bwatangiye, bufite itangiriro, bufite n'uko buzarangira. Imana yarirahiriye ko itazareka umukiranutsi wayo ngo akorwe n'isoni. Ntabwo uzigera ukorwa n'isoni. Umukiranutsi w'Imana ararinzwe. Imana yakuremye ikagukuza uhereye kera ukiri mu nda ya nyoko, ukiri mu nda, niyo Mana izajya igufasha. Niyo Mana yivugiye ngo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca mu muriro ntuzashya, n'ibirimi byawe ntibizagufata, ngo ndi Uwiteka Imana yawe. N'Uwiteka niyo Mana yawe. Kurira kwawe kuzashira, umubabaro wawe uzashira, ibyo ngibyo ubona ni iby'igihe gito, buri kintu cyose gifite iherezo ryacyo. Penina afite iherezo rye, bizarangira isoni utazikozwe, ahubwo abagusetse, abagukobaga, abashakaga iteka bagukurikira bashaka kugufataho amakuru, ayo matangazo azamanurwa, kandi nibo baba ba mbere bo kuvuga iby'Imana yakoze. Ahacaga ibibi haca ibyiza. Akanwa kagusebyaga niko kaba akanwa ko kukwamamaza, ko kuvuga ibyiza bikubayeho. Imana ikomeze igushyigikire, iguhe imbaraga z'umutima zo kwihanganira ikigeragezo uri gucamo none. Kurira kwawe gufite iherezo, ahari kurira kwawe kuzashira, haze ibitwenge, haze umunezero. Kurira kwawe kwa nijoro kuzashira, mu gitondo nawe uzavugiza impundu. Imana ibane nawe kandi ikomeze iguhoze amarira yose umaranye igihe kirekire, n'ikibazo cyawe umaranye igihe kirekire. Imana isumba byose ikugirire impuhwe. Imana itazigera yemera yuko ibirenge by'umukiranutsi wayo biteguza, ngiturinda ngo ntabwo ihunikira, ntabwo isinzira. Inzira yose uri gucamo, humura, Imana iri kumwe nawe kugira ngo ikugeze ku cyo yavuganye nawe, ku cyo yakuremeye. Amahoro y'Imana abane nawe, ukuboko kw'Imana gukomeze kukuramire iminsi y'ubuzima bwawe bwose. Amen.